garuke twigire muri Rayon Sport uko kumwanya ubaye munini Rugaju Rayon Sport iyi weekend tuyisohotsemo batangaje rutayizamu ntekereza ko bahise bava no ku isoko ariko se numvise mufite amakuru meza menshi basinyishije Sanja Bulaya MOISE twinjira muri ayo makuru Rayon Sport kuki Sanja Bulaya nicyo kintu cyambere umuntu yakwibaza cyane abantu bamwe bati twagiye tubona husha cyane muri Kiyovu kuki nize qualité ni ibihe mwashingiyeho mu hitamo kuba mwamuzana ese ni upgrade kumwataka mufite ese niki offering gitandukanye n'icyo mwari musanganwe yari afite cyangwa mwari musanganwe babiri reka mbaherere ku cyitwa operation Rayon Sport yakoze Sanja Bulaya yari yongereye amasezerano muri Kiyovu cyane iki kibazo byaragoranye cyane kumuzana ntabwo byagoranye buryo bya operation ariko urumva umukinnyi wari umaze kongera amasezerano muri no wita umuzana hari cyabaye muri Kiyovu umva icyabaye Kiyovu yifite ibibazo by'amafaranga bumvikanye na Sanja Bulaya ko ari bwongera amasezerano y'imyaka 2 banamuha amatariki bazaba bamuhaye amafaranga Eurocrypto Sanja Bulaya arategereza amatariki bamuhaye aragera abona ntabwo bamuhaye amafaranga ye niko kubaza ubuyobozi ko mwampaye amatariki akaba yageze mukaba mutama amafaranga kandi nye mukaba mubizi ko ntabakinira iyi sezo mutarama amafaranga yanjye Kiyovu imusaba iminsi yinyongera kugira ngo babone amafaranga ati nta kibazo iminsi basabye iragera ntibamuha amafaranga ubwo urumva abakinnyi uko tubizi mu Rwanda kuko hari inyungu yari yaramutoje umwaka ushize abamonitoringa situation abakinnyi bavugana n'abandi bantu abati Kiyovu yarambeshye ibintu nk'ibyo hari ingingo arita mu gutwi amenya ko Sanja Bulaya situation muri Kiyovu itameze neza ko itariki bamuhaye yo kumuha amafaranga recruitment yageze ntibayamuha abanamusaba kubongera iminsi arayibongera nabwo ntibayabona icyo hari ingingo yakoze ni kireba yabwiye directeur technique wa Rayon Sport amwati urabona twashakaga umwataka kuva muri West Africa ntibikunze ariko hari umwataka Kiyovu ifite yari yamusezeranyije amafaranga ntiyayamuhaye reka dukurikirane turebe koko niba byashoboka ko twamuzana muri rero hari ingingo yasabye Sanja Bulaya ikintu kimwe yaramwati we Sanja Bulaya batseho umuriro babwire ko niba taguha amafaranga mu kindi cyumweru ugiye kubongera uzahita usesa amasezerano nabo bahitamo ibintu bibi kuguha amafaranga mu cyumweru kimwe cyangwa kwemera ko musesa amasezerano Kiyovu rero kubera ko nta mafaranga ya recruitment yari yakamuhaye igihe cyo muri Kiyovu cyari cyarangiye nubwo yari afite contrat basinye bari babizi ko batatangirana nawe sezo mu gihe batabongera ayo masezerano Kiyovu ntiyigeze itekereza ko Rayon Sport yatwaye Sekafa yashaka undi rutayizamu nka Sanja Bulaya bumvaga wana ari profile nto bakabona ko Junior Kamena meze bakabona abakinnyi Rayon Sport ifite kuri poste ya rutayizamu kabati hari Kameni hari Mubaraka Asmani yari ahari bakanabona na Seki na Tambo hari igihe bahamuhengekaga ntibigeze bumva ko bishoboka akavuga bati ubwo ni muri zo za Kigali cyangwa se wenda za polisi baravuga ati kugira ngo duserere nawe dutangirane ibibazo muri sezo by'umukinnyi nta kibazo reka dusesa amasezerano ntacyo twamuhaye nta nicyo duhomba n'undi yari yashoje barumvikana barasesa bashesha amasezerano icyo yari akeneye gusa kuko ntabwo lisansi yari yagasotse muri federation kuko iyo lisansi yasohotse ntabwo umukinnyi yakora transfer imwe muri Mercato imwe ngo ave mu ikipe ajye mu yindi to ntibasora lisansi yo kuri umukinnyi wa Kiyovu none ngo muri iyo Mercato se mu Mercato banasora lisansi yo kuri umukinnyi wa Rayon byari bikiri hagati ya Kiyovu na Sanja Bulaya bitarinjira muri federation ngo baririzinge lisansi y'umukinnyi icyo bakoze ni nk'amasezerano twagiraniye ahantu kwa Nyirinkwaya tukayasesange nawe bitaragera wenda kwa noteri niba ari kibanza twari tuguze niba noteri atari yakubitaho cyagikashe bati UPI ni ya Rugaju ubwo nta nicyo kubaza ubwo nyine amasezerano ntiyanabaye kuko twongeye turayasesa aho ngaho same tuvuye kwa Nyirinkwaya tugiye kwa Rando Duise tuyasesa nuko byagenze barayasesa Rayon Sport ibyiza amahirwe ite profita
ibitangaje Sandra Bulaya ariko ngo bajya kuyasesa ngo yaravuga ati ngiye muri Kongo mfite rwose n'abavandimwe banjye barwaye barembye biransaba kuba ndiyo ubu ngiye muri Kongo ubwo ibindi ni nyuma rwose bari bazi ko yigiye muri Kongo muri za feri z'umuryango nta muntu uzi ko Rayon Sport irimo Rayon nayo iricecekera ntiyagira ikitangaza hari umunyamakuru yezo anavuga ati wenda Rayon Sport irifuza Sandra Bulaya igikomeye rero babigize confidential cyane muri ibi bihe Karekeza yaripimye avuga ko ashaka kujya gusinyira polisi cyangwa Kigali FC niyo umuntu abonye Kigali Football Club niyo mpamvu nanjye nagaruke kuri aya makipe n'ikintu wapfaga gutekereza Rugaju rero reka nk'imibare ya Sandra Bulaya kugira ngo utubwire kuki agiye muri Rayon ngo Sandra Bulaya umwaka ushize muri Kiyovu yatangiye abanzamo noneho hari ingingo niwe ubwe wamwishyire kuri bench aravuga ati reka umwanya Fidari ndabona yama umusaro kurusha Sandra Bulaya muri minsi Kiyovu yari ikipe ikina ariko idafite ibisubizo mu busatirizi ukabona nicyo kintu kiri ko ndabyibuka bamwe introduire inyamirambo match twayikoze tukajya dusoma uwiyaremye ni umunyarwanda si umunyarwanda ukabona buri gihe Kiyovu bibiri bya Fidari kimwe kubusa Fidari turavuga tutari rutayizamu bazanye yagiye he kumbe ngo Fidari ari gutanga umusaro kurusha Moses Sandra Bulaya bango Sandra Bulaya umwaka ushize yakinnye imikino 19 urumva abanje hari n'indi mikino bagendaga bamuha nyine aribwo batakanaga ari babiri bijyanye n'umukino bagiye gukina atsindamo ibitego 4 nta assist yatanze niyo mibare ya Sandra Bulaya Moses umwaka ushize w'imikino ibitego 4 mu mikino 19 ntabwo ari ibitego byinshi kuko ariyo mahitamo ya Rayon hari ingingo abidefanda agaragaza ingingo eshatu iya mbere Sandra Bulaya bavuga yuko Rayon Sport itekereza yuko ishobora kuzagikora 4-4-2 muri match zimwe na zimwe bakavuga bati Sandra Bulaya ni mwiza cyane mu kijyanye na pressing donc gufasha ko equipe bahanganye idasohora umupira agera bakireta iri hejuru bitandukanye n'umwataka bafite Kameni udakora mu nkuma nyinshi bakavuga bati rero mu gihe bakwatakana ari babiri Kameni ni mwiza mu bijyanye no kuba yakora ku mupira wa kabiri icyo bita second ball n'umutwe akaba yaorienta ku ruhande cyangwa se kaorienta kwa Sandra Bulaya batatse ari babiri Sandra Bulaya akaba yagenda agafinishinga ubwo nakazari inyuma azakora ko kumufasha mu bijyanye no gufinishinga kuko arahusha cyane Sandra Bulaya bakavuga yuko icyo bamukundira nyine ni zo movement akora no mukinnyi ubuja cyane bitandukanye n'uburyo Kamena akina ari umuntu usa n'uhagaze cyangwa utabuja bihagije bakaba bati profile ziratandukanye icya kabiri nubwo adatsinda ibitego byinshi ari nyinga avuga yuko ari umukinnyi ugira icyo bita link praise nziza cyane ngo ni mwiza mu kugaruka hagati agafasha bagenzi be mu kubaka umukino akavuga ati still biragoye ko mwizera nka Ron Striker ariko ni mwiza bari gukora muri 4-4-2 afite undi mwata kuguma imbere wakazajya agaruka hagati agasa n'ukinisha n'ukinana n'abamediateri nubwo yaba ari nimero 9 n'igice cyo bita 9.5 Kamena akaba nimero 9 yuzuye ntabe full 10 cyangwa ntabe nimero 10 yuzuye akazajya agaruka mu gihe bikenewe yuko bashobora gukoresha abataka babiri ujye ubona hari nk'ukuntu umutoza abona match agiye kwitakaza mu minota yanyu akadeployinga abataka babiri ujye ubibona cyane kugira ngo agire icyo bita presence y'abataka benshi muri box abantu nyine basanzwe n'ubundi bataka Regina bikora ujye ubona hari ukuntu bazana nka Tambwe mu minota yanyu yizera yuko rero kugira ngo ajye guhinga Tambwe mu gihe akeneye igitego byaba byiza ko yazana undi rutahizamu nka Sandra Bulaya ibyo barabitekereza wenda kavanamo nimero 10 yego cyane n'ubundi bavuga ko hari aha hari akwa Isa Jigwiba hariho yazajya operatingira rimwe na rimwe ariko we ntaze nka nimero 10 akaza nk'icyo twita 9.5 nabataka bari kuba bombi muri box ubwo basohoka muri 4-3-3 akinjira muri 4-4-2 nicyo babisobanuye mu buryo bw'imikino ugati muhindira cross nyinshi dufite abataka bari muri box tureko twatsinda igitego ya ibyo nibyo mbajije rero icya gatatu ese yakwataka nka rutahizamu wenyine akicaza Kameni na nubu barakemeza yuko rutahizamu nimero ya mbere ari Kameni Junior ko batabona Sandra Bulaya nk'ufite qualité keretse aje wenda kimprovinga bihagije yatangiye imyitozo biragaragara wenda ko akiri inyuma ya mugenzi we no gutegereza tukareba ko azabasha kureponda rero buriya kavuze ko ibintu tujya kuri ruhangwa mbone ariko Sandra Bulaya ntago ari mushya mu maso yacu twaramubonye n'uburyo bw'imikinire kuba yaguzwe n'umutoza wamutoje bifite
impamvu zumvikana ya defanda kandi ni umutactician ariko nubwo igihe kitaragera ngo ajye mu kibuga turebe icyo yakora muri Rayon Sport iyi transfer ndayifata nk'iyamatumona igihe utaragera kuri Ruhango mbone ntago turajya kuri Ruhango mbone sindabona ko akina muri Rayon aho nkurikijwe namubonye muri Kiyovu n'ibitego bine mu mikino 19 n'uburyo yageze igihe akicazwa na Fidari nta nubwo mbona ngiye itandukanye niya Mubaraka ntabwo rwose bitandukanye Mubaraka byo nta kibazo kuko ni umunyarwanda ni umwana ukiri muto kandi rega ikiriho kwizigira iyi ni plan nka si ariko mu bataka bose Rayon Sport yifuzaga kuko perezida atubwiye ko yashaka rutayizamu uri ku rwego rwiza kuruta Kamena perezida yaravuze ngo arashaka atake nibura mu mwaka izatsinda hejuru y'ibitego 50 uwo bari bifuzaga rero bifuzaga upgrade kuri Kamena erega babuze abanyamahanga bari kwa benshi bikabije ku buryo no kuboneka kuri Fedo match erega mwe kabanyamahanga batagomba kurenga iki ngicyo nashaka kujyaho erega Rayon Sport imaze kugura abakinnyi 20 uyu nguyu yaje ari wa 20 muri rusange yaguze umukinnyi wa 20 oya abanyamahanga ni 10 nabangahe 16 abanyamahanga nabo 16 Rayon Sport iguza abanyamahanga 12 n'abanyarwanda 8 genda bagusomera hari Junior Kameni hari Mudeya Kubar hari Boris Benu hari Isa Jigwiba hari Charles Chopra hari Ibrahim Jingare hari Dande Junior hari Antonio Atisokojo hari Matumona Wakonda hari Mohamed Watara hari Mukono Erdinho hari Moses Sanja Braya 12 yaguze tutitaye kubo basanze abanyarwanda barimo Zuberi Hakizimana Iradukunda Eritatu Ndayishimiye Didier Nshuti Didier Nisingizwe Christian Nkundimana Fabio Nizeyimana Mubaraka Muhoza Daniel 20 Rayon Sport ya liste yemejwe ko bazajya ba 32 batangwa muri FIFA abakinnyi b'abanyamahanga 20 abakinnyi 12 dusanze bashyashya tutarashyiramo 12 basanze Tony Kitoga basanze Tambe Gruane Ngong basanze Asumani niba aramurekura ni cyane arahari nande uri kuberega abanyamahanga ni ubwo ni batatu vuze biyongereyo bakaba 15 yego hari undi twibagiwe ubwo n'umunyamahanga umwe Tambwe Tony Kitoga na Asumani cyane yari kuyatabagiye kuyateragiye ariko yaragiye urebye nabo ngabo 15 Rayon Sport okay ntabwo nzi ko ari yatanze icyo gitekerezo ariko amakuru nkuye muri Rwanda Premier League ariko mwabaza umuntu witwa Mohamed Watara mu Rwanda Premier League amakuru bampaye bimwe mu byaganiwe muri iyi nama yo ku munsi w'ejo nuko amakipe mu Rwanda arimo arasaba ko amafaranga yo kwandikisha abanyamahanga ava kuri miliyoni 2 akayumbi 500 ariko hategerejwe Excom urumva nizayifata icyemezo ariko ubwo busabe bw'amakipe burahari rero nkuko mwabivugaga cyangwa se nkuko n'ubundi twa Rayon Sport yabyitangarije Sanja Buraya ntabwo ari rutayizamu abareyo bari bakeneye nuvuga ngo ni inyongera ariko ntabwo ari umukino iyo haza umwataka urusha Kameni byari kwa byiza kuko umunani reka tubarebe twese tubemeranye umunani batangira mu kibuga Dande Junior bajya kuri Fedo match n'abanyamahanga umunani abemewe muri shampiyona yacu abanje muri 15 Dande ntazigera avamo yego Charles Chupra ntazigera avamo Mediane Mudere Akbar ntazava ntabwo yatatu uko byagenda kose Jingare ntazahava 4 uko byamera Jigwiba ntazahava 5 Rutayizamu Kamene ntazahava Atisokojo ntazahava 7 uko biri kose umusimbura wa mbere Rayon Sport yatekereza Tambwe Gruwa ashobora kuba Tambwe cyangwa Tony Kitoga cyangwa Tony kuko bashobora kubaha imyanya myinshi bashobora gukina muri make usigaranye umwanya umwe ugiye gushakamo all in all ntabwo ndi kubona ibintu bivugira cyane erega hari nuriya Mukono nawe tutamwibagiye Mukono Erdinho abaye mafuta baka 16 abanyamahanga Erdinho ni 16 16 ariko nta musore Erdinho muri abo 8 Erdinho arajya he Sanja Buraya azaba wisumwa amazi Sanja Buraya azaba hari reba hakurya ibabera ndagira ngo mamenyeshe ko
uwo bita Sandra Burayi azabura kuri feye de match inshuro big time. Nuvuga ngo muri feye kujya kuri feye de match Sandra Buraya azajya we na Matumona urumva ni abantu bazajya kuri feye de match inshuro Boris tuzamukumbura nawe na Boris Gubeno ari abantu narimo ndareba nabo match babareyo ejo bundi narebeye muri match ya Madani bamubwira ati turimo turabona abo tuzaba twicaranye hano muri VIP umwaka wose umuntu bita Sandra Buraya Matumona Boris Gubeno abo bantu na Ndikumana Sumana abo bantu bari bazicara big time kuko Tambo Gruwari Ngonga na Tony Kitoga bafite ibisubizo bajya batanga muri Rayon Sport. Hari gihe batisokoje bazagira utubazo na bajingale bakibonamo cyangwa match zabaye cyangwa bitewe na Anje azagenda n'abahinduranya imwe afate bamwe bari bakinnye abavanye kuri liste azanemo abandi ariko big time abo bakinnyi bane Ndikumana Sumana uyu bita Sandra Buraya Boris Benu n'umuntu bita Matumona wa Konda big time aba bashaka intebe zigize ikintu kiriho ntaciye mu ijambo rya Ruvuyanga agiye kuvuga kimwe mu bintu bizasova Rayon Sport uyu mwaka ni ukugera kure muri CAF Confederation Cup kugira ngo bakureyo amafaranga yo guhaza payroll yabo no kutagira ikindi kibazo naho ubundi ushingiye kuri uyu mubare w'abanyamahanga n'aba banyarwanda bazanye niyaramuka hajemo icyuho cyo kuri amafaranga yo kubahemba bishobora kuzatuma bikostinga kuri performance y'ikipe ya Rayon Sport kandi twarabonye abakinnyi beza umutoza nabibonye ku mutoza bita uyu wagiye gutoza Gicumbi Afami ya Rotfi Afami ya Rotfi aza muri Mukura yarababwiye ngo nkeneye abakinnyi 23 yaravuze ngo murama abakinnyi babiri kuri buri mwanya wo mu kibuga sibyo cyane babe 20 nongereho abakinnyi batatu babazamu iyo principe mevesiri no kuyigenderaho ni bajya barenga baravuga ati ni 23 kuko uko tugira dressing room irimo abakinnyi benshi niko ibibazo muri dressing room n'umwuka mubi birushaho kwiyongera kabisa kuko umukinnyi uzamara igihe kinini yibera hariya muri stade atajya muri feye de match kubera ko ari umunyamahanga erega hari n'ujya kuri feye akamara nka journée zirenga 5 atajya mu kibuga atarakandagira mu kibuga uzuriya muntu buriya ni abantu bavuga amagambo mabi n'abasimbu urimo nabyumva kwa ubona amakoso ko ameze ibyo bintu rero nuko Rayon Sport abayikunda mu isengere ntizagira ikibazo cya crise financière kuko nigira ikibazo cya crise cyo guhemba itangiye kugira ibibazo byo guhemba abantu ba mbere bazateza ibibazo iyo nkuru narayivuze n'abakinnyi barimo baragurwa batarayivuze abantu bansamira hejuru ariko nejo nzongera nshaka amakuru nzongera nyisubiremo baguteye amabuye navuze ko Rayon Sport itaramba kwezi kwa 7 ndetse no kunguka itaraguhemba yewe hari na prime itarabona zo muri Sekafa cyane ntabwo nabeshyaga ntabwo ndagereta kwa narabivuze ndongera nyitohoze rero nzayisubiramo icyo kirimo kuvuga mu gihe nitabikora wa mugani nicyo kizica dressing room yawe hanyuma bashyase erega iyo uri ko hazamo n'abana batanu iyo uri inactive nibwo umwanya wawe wo gupfa ubusa uba mwinshi cyane nibwo za speculation zizamuka kuko buriya principe y'abakinnyi babiri ku mwanya bivuga ngo n'ubundi ibero uranyicaza ariko ejo nshobora kukwicaza mu myitozo nanjye hari igihe uzavunika nkajyamo ntabwo uzongera kukinkura hari igihe uzarwara na malaria hari igihe uzarwara malaria nkagikandagira hari igihe match y'uwo munsi bayiguye ikakunanira coach aje akangira kuba umukinnyi wa 4 ku mwanya kuba umukinnyi wa 4 cyangwa wa 3 kuba ngo basomani ni wa 4 ku mwanya ni wa 4 ku mwanya batangira no kurogana inyuma ya Mubaraka n'uyu basinyishije na Kamena ni wa 4 kuko Rayon Sport gatwemere ngo imiragura itekereza kujya mu matsinda ya Confederation twemere ko byakunda oya ni bajyayo bizari shwadire yego nubwo harimo n'ubundi abantu batazakina ariko twibukiranye kuko Matumona simbona coach bagiye gukina match hanyuma binjiza mu matsinda babura nk'inota ngamuterekemo mu kibuga abane bishoboka Matumona si umukinnyi wa CAF usiri mu mukino wo muri championnat pe kuri Rayon Sport uko mbibona ndakubwira ngo nicyo kibazo Rayon Sport za safari Rayon Sport kuba ifite abakinnyi benshi ni sawa no kuba yagira ababencheri beza ni byiza ariko ejo bundi muri CAF bamaze wenda gusohoka bagakora deals ni nabyo tubifuriza biranashoboka cyane ko bakwinjira amatsinda birashoboka c'est fort kwa kane Super Coupe ndabona ngabo
harimo gutanga itangazo avuga ati abanyamakuru mushaka ibyangombwa byo kubireba. Igihari Rayon Sport irimo irubaka yubakira ibyo bintu byose ni byiza, ariko uyu mubare munini w'abakinnyi cyane cyane b'abanyamahanga uzateza ikibazo muri dressing room ya Rayon Sport. Bisaba ko ubuyobozi bugomba gukora bwigengesera, kuko ubu payroll ndimo ndayibaza byari miliyoni 44 bro. Rayon Sport yahembaga miliyoni 44 mwaka. Harimo n'abakobwa, harimo n'abakobwa zari 44, ubwo sikaba ari 8 ubwo nizirenga 8. Kenshi murabo zariyongera ko bazanye abanyamahanga miliyoni 44. Rayon Sport ubu mwibuka ko yashyizeho direction technique, leta technique arahembwa, hari abakozi bahembwa nyine, hari abakozi bahembwa muri Rayon Sport, ifite umutoza w'abazamu uhembwa neza n'abandi. Kongeramo abakinnyi rero bageze kuri tubaze 20 baguzwe iyi sezo, biyongera ku bandi 10, wenda 10 basanze bari hariya. Yambwiye ko muri rusange bari 33. Abakinnyi 33 kuri payroll ya Rayon Sport deja yaremereye. Ubwo ushobora kubigiye guklikinga muri miliyoni 60-70 cyane. Bisaba ko ubuyobozi bugomba gukora butikoresheje, bugashaka ubushobozi mu mafaranga. Ubu nta kindi ni ugutsinda. Rayon Sport itsinda nta kibazo. Yego. Ubundi bipfa gatoya. Buriya rero iri gutsinda niyo nkuko muvuga ngo baheruka guhembwa mu kwa 7, itsinda ibintu biba byitwara. Kubera ko nyine abafana baritabira, abafana baraza, recette zo ku kibuga zizaboneka, cyetse nyine habayemo iyo shite yonyine. Ariko nyine ikintu kijyanye na squad ni ikintu President Murenzi Abdallah ndetse nabo bayoborana ikipe ya Rayon Sport bagomba kuza kurebaho n'uburyo nyine bagomba kuza yitreatinga kugira ngo bizabafashe mu kwitwara neza muri mwaka w'imikino kw'intego z'ikipe ya Rayon Sport bamaze kuzidusobanurira no kugera kure muri CAF Confederation Cup ndetse no kwegukana igikombe cya shampiyona, kuko ni kimwe mu byo bakumbuye cyane muri uyu mwaka. Ariko noneho ipfundo rize guhera kuri Super Coupe bakomerezeho mu kwinjira neza mu mwaka w'imikino. Mukura Victory Sport by the way.